mukobwa reje ameze nka corona byatangiye uyu mukobwa iyi nkuru tuyivuga yaragiye ahura na mwari na mwari ubundi ukuntu iyi nkuru yatangiye uyu mukobwa nawe ameze nka corona kagira inkuru uyu mukobwa reje ameze nka corona byatangiye umukobwa ngo abanza kuza gusura kwanza mwarimu yamenyanye na musaza we barakoranaga simbizi niba baranahuriye mu kabari simbizi cyangwa bahuriye no mu modoka nuko noneho abuhuye n'umwarimu atari ko rero mfite mushiki wanjye nabahuza dufite abahungu muri iyi mihanda byoroshye amuhuza na mwarimu umukobwa ajya gusura mwarimu avuye Nyaruguru agiye kumusura ntiyahatinze ko bararyama baranaryamana kuko hari ukurarana n'umuntu ariko ntimuryamana barararanye baranaryamana barararanye baranaryamana ati twararanye turanaryamana mu kuryamana ubwo urumva ibitsina byahuye n'ibindi yego bimwe batubujije mu kwirinda bimwe batubujije urumva noneho umukobwa aza kubyuka aritahira ntatashye bidateye kabiri atariko rero nararyohewe arakabyara ati nararyohewe umukobwa umubyeyi ahita avuga ati umukobwa wararutse niko ndi umubyeyi navuga umukobwa rero ati akaryoshye rero kanjye ntikagomba kumva mu itama asubirayo inyanza asubiyeyo ngira ngo noneho yaryohewe kurushaho nayo mbere yatoratoye igahera ku muryango yagera imbere y'akamashati ati hano hari binini nuko umukobwa arangije si ku nshuro ya kabiri asubiyeyo nabwo ngo barararana baranaryamana nshuro ya kabiri ku nshuro ya kabiri ubwo muri make abantu bararonguranye abantu mubyumve neza ariko bari bakuze si ku nshuro ya kabiri ntawe afashe undi ku ngufu umva bose bujuje imyaka y'ubukure noneho n'icyorezo cyari kitaraza kandi noneho banabipimye basanga kitaraza basanze kitaraza nuko tica umukobwa amara iminsi igera muri itatu ticarangije ati ariko ko noneho udataha byagenze bite ati kutabikora nka mbere waje gutura ati sinshaka gutaha umukobwa arangije ati turagira gutya ati wakumviye gahunda ugataha ati bwo urumva wakumviye gahunda ugataha nararongowe byararangiye ati ntaho ngerega ubu ndi umugore w'umugabo ticarangije ati ngo nirirwa nkaraga hariya n'amafaranga atereka tubwizanye ukuri njye sindaba gahunda yo gushaka butashye mbanze n'isuka ijya uza ngo utemo dutanemo ubundi birangiye umukobwa aha umuhungu ati nta bushobozi ati nta bushobozi ufite ati kandi warabikoze ubwa mbere bikagenda ugasunika bwa kabiri bikabigenza ubu bikemera ati ibyo ni ibiki ati reka ntaho njye ati ahubwo mpa amafaranga agiye guhaha ngo utekere uve ku ishuri mbega we wishyiremo ko washatse atirikotikugu atahubwo ati wararongoye kera atubuge ndi umugore wawe arabajene kera bajyaga barongora gutyo mu buryo butunguranye ngo umwana akaza kumusura agakwama akaryama ubonga icyabwiraga abaturanyi ko yarongoye bajyaga kubona bakabona inkumi irabyutse mu gitondo ikenye agatengera imira kubura ari gukubura kakaba kabaye uyu we ngo yafashe amverope ati tujye guhaha noneho wa mukobwa kwa kuzenguruka kose ngo indirimo kandi umukobwa ufite umugabo iyo afite inda niyo ifite ukwezi kumwe ikiri amazi arayigaramira ubu ngubu yari ari kugenda ameza atya akunda y'iminsi itatu akarangiza ati ndatwite wanteye uyu mwarimu nawe yigeze noneho mwarimu iminsi munani irihirika noneho mu kujya hagati aho ngo yagiye guhaha mwarimu asubira inyuma ahindura imfunguzo arangije amuha urufunguzo rutaruru umukobwa aje afunguye biranga atari ko se ngo afunguye byanga atari ko rero yigisha hafi y'aho ntuye reka nsimbukireyo yafashe inzira ku ishami agatenge aragenda ati sheri mana urufunguzo narinje urufunguzo nasanze atari rwo ariko wampaye urufunguzo rutari mwarimu yaba akimubonera kure mwarimu akimubonera kure kugira ngo niteze abantu rero atakira arakomakoma imfunguzo amahirwe ngaha turazifite abamuhaye imfunguzo ati nuru ati nibeshye kugira ngo atamuteza abantu aragenda arafungura birakunda atari kure reka nkwereke icara urye ibyo wikora byose nararunguwe kuki uba ushaka kunyura kuki ushaka kunandukanya na atahubwo ikindi ndashaka gutangira kugura udukoresho two mu rugo abahamagaye mu rugo ngo bagurishe ikintu bita iki isambu n'ihene bamuzanira ibirongoranwa n'ihene n'intama genera mwikundi oya uyu mukobwa se aho bigeze njye wamaze kujya ntera umujinya reje
uyu mugore ngo abantu baraje bati tukubyeraza hostore yageze aho bigereya abantu baje bati rero ntabwo mwasezeranye ikindi wikwizirika ku muntu ati rero kugira ngo mva arampa miliyoni ebyiri zibiri aragahabwa intozo urumva ko atangiye kugutera umujinya miliyoni ebyiri se umwarimu nawe uhita ubara amafaranga ya mwarimu undi ati eh mwarimu hembwa kajana ati noneho ushatse kumbwira yuko iminsi maze ahangaho umunani wandongoye nyishyura amaturu rero kandi yamuhaye ngo ibihumbi mirongo inani by'amaturu yo muri iyo minsi eh arangije oya ngo yagombaga kubara ibihumbi mirongo inani akaba ari ibyamo ubwo ku munsi babaze ibihumbi icumi bihura n'iminsi umunani ni hasi hejuru hasi yabibaze nk'uri kujya ku kiro nyine noneho ticangira ngo yari asanzwe agura icy'ibihumbi icumi ikiraya nuko ikiraya cy'ibihumbi icumi noneho umukobwa ati reka da ati muri iyo minsi umunani narabaze yandongoye inshuro makumyabiri zirenga ngo kandi yazaga uko yazaga kuruhuka yarandongoraga ariko uyu mwarimu urumva ko yari afite n'agatege noneho ngo mwarimu aho yicaraga ngo yaririmbaga ya ndirimbo yavuga ngo yanze gutaha migire ne undi ati ntaho ngiye warayundongoye ubwo rero aho byaje kugera noneho ribu yaraje n'akarere karaza ribu iravuga iti noneho ndafunga ndareka nde noneho ababuze uko babigenza umukobwa ni umuvikitimu icyo ni icyambere umukobwa ni umuvikitimu ati yatwaye inda umwana se bamuteye inda bamufashe muri kose reje umuntu witwa jihadi inkuru aho twayigereje bose abagira abavikitimu ariko uyu mukobwa afite imyaka y'ubukuru afite inda afite imyaka y'ubukure afite inda afite imyaka y'ubukure yaje kwirongoza ariko uko biri kose yakuyemo inda none umwana azaba uwanda mwana se umugabo yigeza mwihakana noneho twari tubigejeje umugabo uko biri kose umugabo icyo adashaka ni umugore nagira amahirwe aramuva imbere agenda arahita akuraho telefone anahindura telefone n'ikigo agihindure noneho ejo aho inkuru twayigejeje akarere kabijemo n'urwego rw'ubugenzacyaha rwabijemo ariko umukobwa ari kwa muganga ngo yanagiye yava umva rero dore ukuntu bimeze aho bihagaze aha rero ngaha reka rero ubwo tukunyuriyemo uko byagenze iyi nkuru imeze nk'agaterera nzamba ka nyina wa nzamba kavuze ati nuhura na regisi umubwire ko ukora mu isima ni amaseri kandi nawe mukorana ubwo tugeze kuri ku gice cya gatatu mukuru cya gatatu subwo aho si icya kane ni icya gatatu ni icya mukuru mukiri uretse gato nkikubarire icya mbere asubira mu rugo turi kumvikana icya kabiri agaruka kwirongora icya kabiri agaruka icya gatatu aricyo cy'ejo bite byawe ko icyo ari icya kane mukuru mukire umukino icyo ukora iyi ni filimi ariko iyi filimi igomba gukinwa na ribu ariko abajene bagurwa n'umunakare umukobwa rero mu karere ka Nyaruguru arashinja umwarimu kumutera inda byamuviriyemo uburwayi ariko uwo mwarimu akanga kwishyura ibitaro avuga ko barangizanyije ubwo ni ukuvuga ko hari ibyo bumvikanye inkuru y'umwarimu wari usanzwe yigisha mu ishuri ribanza ryo mu murenge wa Busasamana mu karere ka Nyanza n'umukobwa wo mu karere ka Nyaruguru wagiye gusura mwarimu kugira ngo umukobwa agende akamwaka miliyoni ebyiri ngiye kugira ngo ave mu rugo rwe kwa nuko byagenze ubwo rero Umuseke dukesha ino nkuru yamenye amakuru cyangwa se yagiranye ikiganiro n'uriya mukobwa ubu uri mu bitaro by'akarere ka Nyanza yavuze ko yakize kubera ko uriya mukobwa yari yarahuye na kimwe mu kibazo cyo kuva ariko nizere ko indi itavuyemo ariko nk'abaze uyu mukobwa nava kwa muganga tutitaye ku byo kumuvuza leta uyu mukobwa uyu muhungu natishyura aya mafaranga umukobwa yishyure amafaranga bagombaga kugura amajyambere na bya bironguranwa n'udukoresho two mu nzu bagurisha iyo sambu n'ihene n'intama n'ingurube n'inkoko n'intama n'ibiki bamwishyurira ibitaro ahubwo uyu mukobwa nava mu bitaro arerekeza iyo w'abinyaruguru cyangwa arajya kwa arajya inyaruguru erega uwo mugabo ntamushaka umukobwa ntabwo afite ikibazo cy'uko atwite afite ikibazo cy'uko umugabo atamushaka mu rugo ikindi kimubabaza ati uyu munyagwa w'umusore ishuro yanyigaraguyeho nasoko kumwigaragura mvire mu rugo gutyo hari kwa kundi hari ibyo bumvikanye se mbere hari indirimbo ya Miss Chanel yavugaga none se umukobwa yamuhaga we atamuha barahanye ni mpanguwe ariko se ngo ni mpanguwe none se si oya bimeze nka ya ndirimbo ya Miss Chanel ati navunyishije ngo usangura nkingura ngo unyakira neza ashira impumu
uyu mukobwa rero avuga yuko yavuye Nyaruguru umukobwa ahubwo bamufunge yaje mu rugo rw'abandi none ashaka no kwiba miliyoni uyu mukobwa aho bigeze urareba nimwicare munarebe miliyoni ebyiri ya mwarimu mwarimu ari guhembwa muri 60 rekana na mwarimu niyo yaba atari mwarimu se yahinze hehe uhungu ushaka miliyoni ebyiri ariko se yahinze mwabakobwa mwe mudukurikiranye none atari yazanye gahunda yagira inka mu Nyarwanda ku musore hariyo yaje yikoreye se Nesundi waya bagayambaye. Ubwo mushatse kuvuga ko bose baryohera imwe bihuriremo Nyamirambo. Oya sukuryoherwa ngo binahuriremo. Ahubwo leta nibafashe aho kugira ngo ejo tuzashyingura umuntu. Ahubwo uyu musore ni bamuhindisha zakababaro. Gukamerewe nabi. Ariko sere narero rero. Arasumbirijwe. Bamusanzwe mu rugo. Ariko sa kukiyemeye kumwakira. Ninshuti yawe. Ninshuti yanje asanzwoza. Je uraza ukagumi wanje nagushaka gute? Dufite ikibazo. Turi guhangana n'abasezeranye. Bamari imisi 40 bageta baka ndaje mukanya mbakubita inkuru y'umuntu wasezeranye akanga akakagatanya avuga yuko umugabo watoga mukanya ndaje ndayiba tumva mbese nyimo ako umugabo utoga nawe ni ikibazo rero ngo yama ngo imisi 40 ayisa akagatanya noneho uyu uzingaruka zafa muri ibi bintu murabizi ko tugira impfu z'amakimbirane zituruka mu bashakanye mungu noneho nimumbwira abantu ntibiyageze banasezerana mu mategeko na mategeko aza kubatandukanya ahubwo ribu mu rwego rwo kugira ngo bakemure ibi bintu uyu mukobwa natava mu bitaro atahi wabo akumva ashaka gukomeza gutsimbara ashaka kujya kuri uriya mugabo kwatica araba afite ikindi kintu ashaka ribu bimucumbikiye bamucumbikire cyangwa bamutahishe ku ngufu bafata akamodoka ka ribu cyangwa kw'ibitaro cyangwa by'akarere bashyire umukobwa mu modoka ati muko twereke iwanje sino ushobora kuzasanga muri uru rugo rwa mwarimu mu minsi za umwe muri bamanitse ndakurahiye ndagara urugo kuki mu rwitu rugo rutarabaye urugo reka turwitu urugo kuko aya ni urugo kuko iwacu twese tubwita urugo ni urugo sibyo uru ni urugo muzasanga rindira hano uko biri kose ni urugo mu minsi za nkuko rejisa bivuze nge nari mvuze ko umwazicundi umwe ashobora kuzaba amanitse hejuru nati imanika zamanika mugenzi ndakurahiye umwe natimanika ribu hanirebe aho kugira ngo ribu zatanga inama ati mwirinde kujya mwijyana kubasore dore havamo impfu kandi ribu ifite inshingano zo gukumira icyaha kitaraba ribu ifite inshingano zo gukumira icyaha kitaraba ikibazo rero kira uyu musore baraza kumutegeka koko nimba yemera ko yateye umukobwa inda kumurera kurera umwana pana kurera utwite uzigende nk'uyu mukobwa uyu muhungu wanze gukomeza ngo andongore ibihe byose nahita asaba leta kuyinkuriramo ndakubwiza ukuri arabyemerewe ndi nk'uyu mukobwa ukuntu ndivubi ndi nkawe yarayinteye nkabarara mu mwitsiritsi mbyo ati ndongora akanga ati ko wandongoye ukaryoherwa nanjye nkaryoherwa wakomeje ukandongora kandi aricyo kintu nkeneye mu buzima inda nayikuramo erega shaka kurongora utabipanze utabishaka kuko umuntu yaje wawe gusa akahizirika akanga gutaha nabyo naka muri atica kubera ko yarakwiriye yaramenyere kuguriza ibihumbi 10 ku muhanda yarebaga akavuga ati noneho iyi butahanza yiguranye ijyane cyane ariko mwarimo biragaragara yuko uyu mukobwa bagiye bahurira ahantu hagiye hatandukanye bahuriye ihuye baramanukana hari igihe ukwezi gucamo ukaza atuvuga ndaza kugufata kuko nangiye ngiye kuyisumba hariyo nsanga ikanombe hatse imodoka nka gikanombe iyo ntakoreye onorayine urumva rero tica ntabure nta kibazo afite ariko turabanza kureba hari uzajyana nata hari uzajyana mushyira mu modoka nata uzamushyira mu modoka ukorera mu modoka ndakubwira nti tujye mu modoka warangiza ugahita soka mbwiye umukozi nagaruka ntukingure ni ukuvuga ngo ni urwego rwo kwirinda kuba mwarimu tica nimba yararongoreye ihuye akavuga ariko rero tica nawe agiye kumbera nka wa wundi warongoye ngo kuva ngo intuzenya ngo kugera mu busanze tica nawe afite ikibazo barebe hoteli yamujyanye tica yaje no kuryoherwa ku buryo amugeza no muri geto ye erega tica ibyo nta kibazo kirimo kuko ni abantu babiri bakuru n'abantu babiri bakuru none se nimba ari bakuru bakurikiye bakabana wewe waba warandongoreye ubutare twagera inyanza ukanyihakana nese abantu bose umuntu bamurongoye cyangwa yarongoye bazajya babana ahubwo dufite ikibazo cy'abakobwa muri iyi mihanda bumva ko umuhungu yagukojejemo bumva ko mubana igihe cyose bako haramu ngo umutungo bafite ngo inka bafite ni ihepfiriye ngiza ngiyo yatugiriyo hepfiriye bashyize ku isoko ry'imigabane se ngiyo mwaryamanye abayumva yaguhaye isi n'ijuru
Buda yarabiririmbye ko bashyize ku isoko ry'imigabane. Hari umwana w'umukobwa twahuye ejo bundi arambwira ati nyabo, ati nahuye n'umunara turabikora. Yambwiye gutyo atarangije arambwira ngo ikibuga cy'indege ndakiguhaye. Natekereza nkavuga ati wari bwanagerayo ni Kanombe naho. None usabantu tugiye kuzajya mu mahanga tuzajya duca he. Arangije aravuga n'icyo mu Bugesera se Sheraton ya n'iki Kanombe. Icyo mu Bugesera n'iki Kanombe. Yamuhaye iki Kanombe ubu se kuzajya duca he. Oya ariko mfite amakuru yuko iki Kanombe n'ubundi n'icyuzura n'icy'abayobozi icyo mu Bugesera n'icy'abaturage basanze. Ubwo abayobozi nibo bazadusanga. Oya mfite n'ikibazo cy'abahungu muri iyi mihanda. Mwumva yuko mugomba kuza, hari abahungu muri iyi mihanda umuntu baryamanye aho kumubwira ngo atahe arambwira ati ariko babayuretse. Ni nabo babashuka. Siyo yaryohewe nyine ashaka kwiyongeza. Nicyo tica rero ari kuzira. Tica ntago ari cyo zira. Umukobwa niwe noneho ushaka kuhaguma. Niwe uri gusuka tica ati waretse sintahe. Ariko genda inka tica namureka. Ukagira ati? Nkimuka. Yarimutse. Ngo yazanye. Ntabwo twakubwiye ukuntu yazanye abamotari ngo bagashyiraho ibintu. Umugore akavuga ati byanga byakunda. Aho uyu mumotari yerekeza. Nanjye ndiruka mukurikire n'igare. Mukira kuri moto ntaba nabayeho niyo yaje. Tica rero bari no kumuhohotera. Kujya gusaba miliyoni ebyiri umuntu wimurwa na moto. Uzi ko uyu mukobwa ashaka kuzana ibintu bya kera bya bimwe byo guterurira. Guterura. Uyu muntu arimo arakora icyitwa extortion. Cyane. Ribu ni kumire. Ubu ejo umwana uri kwigishwa n'uyu mutica natsindwa. Bazarenganya mwari. Minisita niyandika ati zero wayibonye urumva umwana wamukubita cyangwa ukarira. Ubuse umwarimu yakigisha atamerewe n'abarya. Nta kintu afite, nta n'ikintu yahereza abana. Ibyiza ni uko akarere kabyinjiyemo bakaba bazatanga umwanzuro cyangwa se bagafata n'ingamba zihamye. Karere sugira ngo kabyinjiyemo kagira icyo gakora. Icyo kakoze ari ukubahuza na RIB ngo ibagire inama. RIB rero nifata umwana na nyina ibohereze mu cyaro. Ariko umugabo bamutegeke gukurikirana umwana we, ariko umugore ni mukuru nyine nawe cyane. Hanyuma rero uko biri kose mu kanya turaje twitabe telefone zanyu mutubwire uko byagenze. Mbere yuko tujya ku nkuru, nabonye y'umuntu witwa Aline Gahongayire turaje.